None se Jesito, kuri hano mu ishyamba uri wenyine, kandi nkaba mbona usa nk'umuntu wigunze ufite ibibazo, wabaye iki? Ngo simacibiri muvandimwe, wabyihorera, ntabwo uzi ibibazo umuntu aba yahuye nabyo. Ubu ngubu ndi hano ngaha, ntabwo nzi nanjye iyo ndi. Buriya macibi, nkubariye nk'ibintu byambayeho wakumva ari agahomamunwa. None se Sito, ko ndi kubona usa nk'umuntu unaniwe, wagize hano ngaha kare, byatewe n'iki? Ufite ikihe kibazo muri make? Macibi, ibintu byambayeho birasekeje cyane, kuko ntabwo nanjye nabona uburyo mbigusobanura, kuko numva ari ibintu bitumvikana. Oya rwose Stone muvandimwe, wigira ikibazo, wowe mbwira uko ibintu bimeze, ndagerageza kugufasha uko ushoboye. Nyine macibi, nabaye nkiva mu rugo, noneho ngeze hano ngaha, mama yaranyohereje kuza gutashya udukwi kugira ngo tuze kubona ibyo turi burye uyu munsi saa sita. Komeza umbwire rwose, ndaza kukumva. Noneho hanyuma bigenda bite? Nyine nabaye nkigera mu ishyamba, noneho njya kumva ijwi rirampamagaye. Rimaze kumpamagara, mbajije uwo ari we, numva ni umugore. Noneho yaje kumbwira ko ari umugore wazimiriye hano mu ishyamba, kandi ngo akaba yaje gushaka umwana w'igitambo, ngo ari njye ukwiye kugenda. None se amaze kukubwira ko ari wowe ashaka, niwe wagutegetse kuza kwicara aho ngaho? Nyine wanegetse kuguma hano ngaha, ngo yagiye kureba se uw'umurutsambwa wamutumye ngo baze bantware, kuko ngo abakurambere bashimye. No, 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 no.